Watwara Ni turuwasi. Ntuhagarike uri kujyana no mu bitaro. Vaho bana, cyavire ku gare bana. Umuntu ugiye gusenga n'umuntu ugiye kunywa urumogi, urugo abo bantu bahuye. Bwana nyakubahwa, ndikuranye supati. Jesus! Jesus! Wimbwa we, wakibambasi we, wagikuta we. Uko byatangiye. Rero ubwo guca ngaho ndangije, enda badume weho kumva kushime ugiye gufata ibishyimbo kwa Kayove, ndaza mbyishyure mu kanya, nangwa uza kubifata ku seta nusiye bose muyijyanye musubire. Ndabaha umunyenga ndashe nta rubiri irimo ra yo ubundi naranyonze mbondaho. We munyotsi, we munyotsi. Biki ibiki? Biki ibiki ibyo urimo kazi? Bitese. Uri mu kazi? Ushaka kujyana mu cyondo? Ni 400. Wowe amagare angahe? Ni 400. Y'ibiki? Ni igiceri cy'100 niba uri kwemera. Ariko iyo muri kugenda mwicaye, umuntu ari gukoresha igihe hano umutima kwa Ese iyi ni mugere moto, ni y'amahoro. moto se? Ni moto si moto, bitari hose tugendana wicaye. Ndagenda n'amaguru. Umva se mwopunguza. 5 nabwo. 5 amanga tata, ipine rigeze ku 9. Uzi ndi kugura amapine. Ijandere. Shakira shaho ni ureke ku. Zana 250. Desi. Ari. Ntabyo bifite. Iro sigiye kari. Si ibi bifu ndagenda nicaranye n'amafu njyewe si. Ni ibyahe? Abagenzi Tumenya gamwe. gutanga serivisi. Bagenzi gamwe rero muragura. Uwo wuzani umusi nta museguriro. Umusego si. Uri kumubona agiye. Ijire si yisuti. Yumvire yumvire. Ubundi uroga. Inde? Ujya woga. Yogaga. Yare isuki ubwo. Ubure turajya aho mbagurutse. Ehote shaho. Uriterere. Ehote se. Shaho ihute wingereze. Ureka abajemo. Ntabwo tutambuka gumuha. Umbanye nyine umva nyine no kuva aka gafuku niko kave kari kugira gutya twagenda. No gutwara. Uko twagenda wongeye gutwara uhite witerera. Sinzi kwitenda nta mbaraga mfite. Bo twagiye. Agarasha njyewe utantimba. Njyewe utantimba. Zawo zawo. Nagiye twagiye. Kandi wiruke dore nakerewe. Wowe dukoze amaguru hasi. Mwana w'imbwa we, wakibambasi we, wagikuta we. Nagiye gutegura. Ariko nyewe nari nababwiye ngo nibakora umuganda ibi bintu babice. Arupfuye nagiye kujyana nawe nabuze Oyicara dari. Uranjyana kwa muganga. Urakora 50. Urakora 50. Toka wambwa. Oh, umva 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 wa mugabo unyuze intoki amafaranga wicara tugende. Habaye ikirori. Tugende. Avuyeho sengani. Ndacu 5 ndarya. Ugore ukuntu usanye. Oya turagira ara hirya ndakunyuza kuri karambo. Ndakoga si mu megeze ndi mbata wambwa. Ndambata. Ngiye hariya mu isoko zo gucuruza. Ah, Ngiye mu isoko gucuruza. Ni turuwasi. Nari bitugenda. Ntuhagarike ukuntu cyangwa uri kujyana no mu biciro. Vaho bana, cyavire ku gare bana. Umuntu ugiye gusenga n'umuntu ugiye kunywa urumogi, urukumva aba bantu bahura. Nagira vuba. Baba. Nyine. Kanywa inzoga cyangwa Bereza 100. Iki? Bereza 100. Jibiki. Bereza 100 uve. Jibiki. Va. Hano. Ndirakugaye bantu. Umuntu ashaje arabura gutwara ibizungerezi. Shatwara tugende. Mwana, soko nyitwarira ngigende. Ndi wese witwara. Ndahageze. Aho hantu uri kuvuga ngo uraja ko ndarakujana jo wamba amahoro. Numvikanye nawe ngo iki? Ndirakugare bantu. Shatwara ngende. Sha, ariko ra. Aho nitwara. Ndakwasi. Atwara nyabi. Zirakugare, zirakugare. Ngewe noneho bigaragara amafaranga gawe njaka. Ariko izi ni Mwana, serivisi. Ni amafaranga gawe ngeneye. Gutwara njyewe urukora by'igiti cyicaye ku gare. Ariko ngiye Maze rero umuntu akaruha no kugura igare agatwara n'abantu naho ari gusebanya. Uretse. Zirakugare, zirakugare. Ndi gukura. Wa mugabo ndo ndi gukura. Urantwara ndagumwa. Ni gutwara. Baragutwara ku ngufu. Ambara. None Ambara. aho ngeze none ndatega yambarike. Yambarike. Abantu urasiga umuhanda da abantu banyuragamo ra. Zirakugare wa mugabo. Ibintu ni bibi. Urantwara nagumwa. Oya kanze ngwere. Naguterera ibuye. Naguterera ibuye. Urakera nakiraga n'umupira. Nori gute? Uretse kuba Jewe ndayakurekeye. Hari igiceri wambaye? Ndakwishyura ntwaye. Ndimbishaka. Amafaranga ntabwo wamutwara. Undebe? Ntabwo wamutwara. Undebe? Urangeza ntabwo ugeze. Ngutwara. Rato bicara. Ati akiramba. Madamu, Yes, ibyambaye. uticara kuri gare. Icara. Uticara kuri gare. Wenda umuntu bari kubinginga. Icara ora. Mbese ubona Ngaho genda. Ngaho genda. Mani have. Ari kururunura. Isigiye nakoze iki? Ndosimo. Urangeza aho ugeze. Ndamutera. Ese mugiye kuntera amabuye. We mani. Urantwara ntabwo untwara. Ndingutwara. Nawe nagende rero twese tugende. Ngaho genda. Hambara genda. Turahambaye. None andikora. Nubwiye. Ndagukubita. Ariko se mwaje mega kubaga sugo umuhanda nta mutekano gubagamo ra. Ariko se wa mugabo. Ni umuntu adashaka kugutwara ndi wowe mureke. Ngaho mushyire mu mugongo mugende. Mushyire mu mugongo Mugabo mugende. si igare ni ryawe. Ane wa mugabo angusubize. Najya kugukubita mu mukingo. Ngaho twara. Ngurandiba mu mukingo ngaho twara. Zire ku gare. Ndabyumva. Naye ngiye kangusubize. Oya Utansubiza. kangusubize. Mundebere no. Oya wenda. Cyangwa icara tugende. Turi kureba. Icara. Gende. Turi kureba. Icara. Kwitondesha mutwe. Ucitse Gukorera gukorera kwitambika. Wese sister. Ukicara twese mana tukagerayo. Si urupfu. Urwango jiragenda riri kugenda pa. Uretse kijya kukuroha muri sebe ubonye ibiragoye. Nawe ukishima ngo Nakubwiye ko nayo. Perime kuva cyane amagare kagira peri. Icara rata. Genda neza. Ku bakobwa ho n'ubu se cyabatwara n'ubu. Kumva kihoni ni. Kuvuze ko isuku utarivuga. Humura, ni sisi turubasa. Sha, ariko Sitwa n'inguba. buretse sha akibambasi we da gitangiye kumuta mu bikuku. Sha buretse. Puta paka. Ahangaha nguko nabikweretse iki ngiki kibiti kirimo imyambi mikeya ntukijya urabuhombye, ariko nujya kwiki ngiki kirimo imyambi myinshi ukubiri Iki. uraburiye rwose guca biri kugenda. Ngaho canga turebe. Aya ni amahirwe ugiye guhitamo kamwe, nukavumbura urajya ibi bibiri. Akarimo imyambi myinshi. Nukavumbura urajya ibi bibiri, sibyo? Aha dore aha urajya niko nakubwiye, ahangaha urahomba, aha urajya, aha urahomba, aha harimo imyambi myinshi urajya, ahangaha urahomba. Kanyereke ku busa witwarira amafaranga. Ubusa. Ku busa. Urama ngana. Ibi bibiri urabijyana. Ahangaha nakubwiye urajya ahandi murabona abandi muze. Yagiye Nakubwiye se. Ubusa. Ubusa. Ntabwo aya Bino mahirwe bibiri nkabitsindiye. ureba ari ukuntu bimeze, sibyo? Ibintu bigenda Ahangaha bitanga amahirwe ku buntu. Nakubwiye ngo umuntu urajya ikibiti kirimo imyambi myinshi ahangaha niho urarira, ahangaha harimo imyambi mikeya urahomba, sibyo? Muhaye amahirwe ku busa aranze niwo ngiye guha amahirwe. Nugiye inoti ya bibiri urayirya, sibyo? Uri tayari? Dore ahangaha nakubwira homba, ahangaha ujya, ahangaha uhombe, ahangaha ujya, sibyo? Utabibonye ntonyereke ibiti bizanira amafaranga n'ubundi kirimo imyambi myinshi ni ku busa, ni amahirwe nguhaye. Aho ngaho ubonye yuko wagize ute wahombye, nibyo nakubwiye. Ahombye. Ariko buriya Ariko nyine wari wagerageje nakundi. Bino bintu Ngo ntabwo. nta kintu ufite cyo washeta. Shiraho ng'agatelefone ngaguhereza smartphone. Reka ngashiraho. Uragashyiraho? Cyane cyane. Shiraho matushe naribi uye smartphone. Dore ngiyi, dore ngiyi. Shiraho none amafaranga. Shiraho naribi ndagukubye. Ngiye gushyiraho 2000, shireho. Shireho ikira. Naribi ndagukandira n'akanyenyeri. Urajya 2 nguhereze 4. Ngiye kuba nshizeho ibi ngibi ahera asa gukanda yagwa kuri telefone. Hari ikibazo ufite? Sawa. Banza witegereze neza. Uri kubona ko harimo imyambi itatu. Ahangaha nuharya urahomba. Sibyo? Witegereze. Dore ahangaha harimo imyambi myinshi, nurya ugura buriye ufata 4000 byawe. Sibyo? Sawa. Uri tayari? Biroroshye, biroroshye. Dore. Ahubwo ahangaha urajye, ahangaha uhomba. Ahangaha ujye, ahangaha uhomba. Ngaho hitamo wirire amahirwe yawe. Hitamo, gerageza amahirwe rwose. Ewana. Urye wigendere kabisa. Ngaho hitamo akangaka katurebe. Aha si ukubona ko Wariye, ewa, urariye. Njye nawe nabikubwiye, njyewe bino bintu birimo amahirwe, birimo amahirwe kabisa. Ewana kabisa. Félicitations. Noneho uzi ukuntu bimeze, ufite telefone aho ngaho, si ukubona ko nawe mfite phone aha ngaha y'inuza y'igikoko? Samsung. Ni inzu imirimo kwaka Samsung. Ewe data we. Sibyo? Cyangwa. Bo. Ubu iyi ngiyi irimo izo ingahe? Shiraho iyo telefone n'amafaranga. Amatushe. Ubona wowe nabonye kuri n'umunyamahirwe buriya mu kujya. Nakwitegereje mbona ntabyo kuzubaza. Yasizeho nayasizeho. Shiraho telefone n'amafaranga ntubirya witwarire rwose, sibyo se? Ushobora aho ibintu by'amahirwe nibyo ndi kubona wiberagamo. Ngaka ko wariye guca bimeze. Ngaho urahomba. Ngaho urajya, ngaho urahomba. Ngaho urajya, ngaho urahomba. So wakitegereje neza. Ntongere ushishoze ukoresha amahirwe yawe. Ngaho kabisa koresha amahirwe. Noneho nanjye nakurangije. Ningo se? Hari ibyo wiberagamo aha ngaha. Telefone we. Asanga uyegukanye, aha wahiye. Turi kubireba se? Ibyo nakubwiye ati ku myambaro. Ntabwo bishoboka, ntabwo Oya bishoboka. wana. Ngibi si mwabagabo mwese kumubwumvikana. Njye nabibonye. Dore wari. Dore umbwira Wowe ntucike ugashike intege, ngaho ntucike kwishemo intege. se. Wampa andi mahirwe. Oya, ufite icyo urasheta? Hari ikintu ufite urashiraho? Nashira. Ntukureba si ibintu. Yose murayatwaye. Oya yano si wowe Murambura wari wariye hasi. sinagwaye n'ama turi hano. Muri hano. Gucika Wowe intege nibyo sheta. bibi. Gucika N'imyenda intege. washiraho. Reka nze nzanande, reka nze nze. Ihute, ihute. Mbe ndakina ahora dusanga turi. Kamiza barakina agaragaza amahirwe. Bino bintu burya birimo akantu. Ibintu navuga ati nagiye umushinga ndagwiga ndagwitonde kumva. Ahubwo turakize. Uyu mushinga nagiye kwiga nawe tudoye telefone irimo ngijana akira gufasha yawe nisibine kebirya. Sha, mugende mwe sha. Numva mwe mugende. Hano nabo mugende mutahe mutahe ndabagurira ishaka nimugoroba sibyo bamutahe mugende. Telefone ibibitse Amasimukadi y'ijana. Oya ni igicucu ni igikupa. Uyu ni uwa mbere. Kigiye guterura N'abandi benshi cyane. Televiziyo kirayizana. Ahubwo dore ndi kubona cya kinyonzi, kiriya kinyonzi si cyo ni icyayi. Mbese hirya nyine ugenda ubona hari ikinyonzi. Haje umunyonzi. Ugiye ku Iragare we, bishiro telefone kirarishira iragare nacyo mpaka kishiro turi gusiga genda nyine. Wava mu nzira wa kigabo. Undebe undebe. Fatesha. Dupfagi. Iki. Ngaho cyagiye kare twahuye ndakubwira ngo umwari ugarukiriza mu Wa mukobwa nawe None kwangisha. uvuga Wansigaye imideli. Nakakubwesha. Uretse buretse. Biriya bintu byo kwirirwa Wowe ndanzongera kugutwara. Ntabwo ngiye kukubwira ngo untware. Reba. Banza urebe. Buretse gushikira. Banza urebe. Kumva. Wowe wishikira. Yose bisize amafaranga ni none. Dore. Ayitegereje. Ni touch. Ibintu byo kwirirwa uranyonga ugakora amagana angahe? Hano hari business ugiye gukora. Saba ko ufite amafaranga, akora amafaranga, ufite amafaranga. Ndayafite. Kakwereke rero. Ukina inuza subize se. Ingi. Ukina inuza wavumbura. Ese z'abajurara. Abajura he sura agashikira wakanyereka Cyaba ndebe. ukatwara. Urashetike. Amafaranga zimusheta ari ibindi. Ikibazo gari. Areko ye. Urugumva ntakirirwa ndasirikira mu muhanda. Kwirirwa uri kunyonga wahagiye. Shashana chanjira ikoti nimba mu gimana. Shiraho mwana shiraho ngwereke tugire. Amafaranga si. Iyo nakubwira. Singaya. Shira. Izo ni turuwasa izo ni desi. Ni ukuntu tushiraho de. Yani nyaguza ibishimbo, aguze indi gahagije. Ariko ndareba. Si ukurya ngo ari amahirwe ngiye kuguhereza. Nk'amahirwe ntujya Ntware bibiri. Ni amahirwe, ni amahirwe. Byabonye turi gupfa buriya busa busa kugira ngo Ambe mbari kuye. Amafaranga mba nyafite. Wo tangira vuba vuba u. Uparitse. Ubwo nawe nabuza ko guhemba mu tsinda mwa. Akira mvashe mbarike sha. Nta kibazo rwose. Aya ngo ni ibintu. Ugira utegira Kosi. Ukisika. Aho oya mbereze. Oyikisi. Oya. Numbanze Ese bice. ntabwo ushaka kurya? Oya. Ndagikukuri ndaguze mbereze. Mbereze. Ubu ushese. Oya. Abagabo. Ubu usheta amagana. Yewe, yewe, Oya, yewe. Yewe, bimeze bite? Natareba ukuntu Maze bimeze. buretse harakira ko nshaka kuguhereza mu kanya. Umva. Anga Ikiraka. Buretse gato. Hano hari ikigabo. Ujya buretse abantu wareka. Hano anga ngiye gusheta. Ndayakujya ndayakumara. Urabona agakino Nari nzi ko karira. watashye. Ugasobanuka agakino sukazi. Byashyizeho telefone. Telefone. Kanya ngiye laptop na televiziyo. Ahasi. Nyakwigendera mukubitwa Ngaho ndangiye kugucinyaho kare wanjye naguhabutse. Nari nzi ko washinze n'amafaranga, sinzi ahantu yakora. Amafaranga nagashiraga. Iyi telefone. Wajeta ndebe. Ndi kugutinya ikaze uri kunjya mugabo. Amafaranga. Shiraho bibiri nguhereze ibindi. Shiraho bibiri nguhereze ibindi. Bibiri. Bibiri nguhe Uyu ibindi. munyonzi naba ari hano agiye Ujya reba. Reba ukuntu ibintu bimeze. Shiraho bibiri nguhereze ibindi. Yashira. Singaya sinashizeho. Dore. Ndayajya. Dore uko bimeze. Cyangwa. Ahangaha harimo imyambi itatu gusa. Abinyeretse mbere. Itatu. Ahangaha ntiwarya urahomba. Ahangaha harimo imyambi irenga 10, ni myinshi uri kuyireba. Ahangaha nuhajya niyo mahirwe yawe. Sibyo? Siki kigabo ko wa mugabe turugupfika. Iki turugupfika. Iki kigabo mwe kare cyantwaye. Oya mureke uyu nguyu. Mureke uyu nguyu. Oya. Ntabwo imbere nikore. Bari kuguruka ariko haramvanire mu nzu. Nuzi cyo kiraka boss ndashuramba. Rero kiguhereza buretse banze ngiye hano Bari amafaranga. kuguruka ariko imbere Ndaguhemba nikore. muri aya ngaya. Ndanyinjire muri business. Abaparitse hariya. Kurwo rugari imbere. Kire ndende biri kubiri. Uruvane mu nzira parika aho ngaho mva imbere. Ye cyangi cyangi. Ewe. Iki kigabo kiri kundambika. Mbese abantu baraza barahagarara kiri kundambika ibigari. Umugabo ufite mu kibazo. Cyane waye twari dusaba. Ni imitima baba bafite zahenye zabaye imikara. Bagiye. Mwihorere munyonzi. Mvane ibikoti Ye imbere. cyangi cyangi. Ewe. Ngenda Ata guhemba. nakubwiye ati Ndaguhemba mu mafaranga ngiye kujya hano. Bayihe. Nakubwiye ati Barakugurira n'akantu. sinakweretse ukuntu bimeze twakareba. Cyangi. Unsakuriza wowe. Cyanga cyanga nshaka kujya vuba. Ntatareba boss. Aka ngaka urarya. Aka ngaka bombi. So bibonye kuko nabikubwiye. Angaha ujye, angaha uhombe. Angaha ujye, angaha uhombe. Nyereke ka kantu karimo Bibiri kuri bibiri. Shira ariko witinda. Shira. Bibiri kuri bibiri. Bibiri ku bindi ujyane. Telefone sinagura ama telefone. Niyo wowe shiraho amafaranga nujyana telefone irageraho. Hari ikibazo. Shiraho. Fata kariya. Wowe wowe tuzi ibi bintu ngenda narabyiye. Ndagusatura. Uraka munyonzi bera. Ndagusatura. Egera hino. Bino bintu bivagamo amahirwe. Nge mukanya ngiye televiziyo na laptop. Ijya ijya. Na laptop. Na laptop. Umuntu akari Uyu. Nge namuri. Iki ngiki cya kiri Mugiraga kumba kare n'amafaranga. kiri kumbarabika ngo ndi Fata kariya rero. ngo ndi umumanyi. Tuza. Bino ngenda mbizi. Akarimo imyambi mikeya. Urabuhombye. Akarimo myinshi. Uraburiye. Sindi inyangamugayo guhera kare ndi wambonye. Bibiri kuri bibiri. Bibiri kuri bibiri. Dore naka naka. Ifasha akatari ko izina ry'Imana. Wowe sururuga. Ndagusatura. Munyonzi munyonzi. Ije nakabonye. Ye. Ye naka ngaka. Naho karajya. Kanyereke nawe. Naka ngaka. Naka ngaka. Ako. Nidusanga atari kuraba wahiye. Munyonzi urambe. Tatu. Munyonzi wowe tu naka ngaka. Niba ukeneye kukerekana ushete. Urongera kubwira umuntu ngo naka ngaka. Genda shete, genda shete. Urashete. Nafata, Rero nafata. wikomeza kugenda wivanga mu bintu bitakureba. Ni ngombwa nagucangira. Saka ngaka wahisemo. Dore wariye rata. Dari, dari, dari munyonzi we. Oya, nareba Imana. Dari, wowe kanda ni telefone. Gukina nawe ndangiye kugutinya pe. Oya va. Urashaka igisufiki we. Singaye amafaranga se? Ashira 200. Wowe amahirwe ngiye kuguhereza. Wakati nashyiraho na telefone. Ndaguhereza inoti Oya. y'igihumbi. Tayamara. Ndavuga nanjye nkine. 200 nujya ndaguhereza inoti y'igihumbi. Bine. Shiranga. Bino bintu. Ngaya giye mwene. Ibintu ni ubunyangamugayo wa mugabo sore. Uri uyu mugabo yariye kuva kare ni umunyamahirwe. Nabivumbuye. Oya, oya, wumve Ubwo kare ni ugufata nk'amahirwe ko umuntu ari gushidikanyaho. Ushidikanya naribi. Ni nk'amahirwe ngo ase. Wagira ngiye cyangwa ngiye siri kuranza abantu. Wikivuna. Wabibonye. Wivunika. Akarimo imyambi mikeya urabuhombye. Yego. Akarimo myinshi Ngaba ndiye. urajya. Si ibyo se? Telefone yanjye mbe nyibitse. Ahangaha urahomba. Ahangaha urye. Ihe. Ahangaha uhombe. Ahangaha Wivunika. Fata ka. Kanya nyereka kari imyanda mikeya. Wambitiremo. Witiremo. Njyewe bavuga ngo witiramo. Oya. Ntabibonye. Kangwitiremo. Oya. Kangwitiremo. Uno ni igisabo, uno yakubesha. Aho yitiremo. Akarimo imyambi myinshi urajya akarimo mike. Kurikira umutima nama. Karimo mikeya. Ntabwo kari kubikabiriza uri kwitakuma guhitamo. 1000 cyose ndakijya. Cyose ndakijya. Washyizeho magana Cyose ndakijya. Cyose. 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 Naka. Katurebe. Naka. Cyakigabona ikinyamahirwe sha sha. Ararije. Ararije. Unyonza ararije. Oya. Eh, Aya makara ndayabonye. Uyu munsi muri abanyamahirwe Uva mu mwari munyonzi. mukozi. Uretse. Uva munyonzi. Uretse. Ntabwo natwara akatanu kanjye. Ndagatwara. Aba nyine babanze nongere nikine. Mukine nyine, mukine vuba. Mukine vuba ngatwara ingendo mvuyemo. Mbese ndakibaza. Buriye rimwe. Njye nabibonye. Ni ubwa kabiri. Oya, wowe. Uretse reka ngwere. Ijange. Dufite phone. Eh, Dushiraho phone nawe ushiraho iyindi. None njye ni ngiye. Kiradufashe dufashe. Mwareka ngashiraho ngiye ko ndarashira. Uracyafite yo gushira. Eh, enda. Enda. Kandi kugutinya uri kujya. Ngenda ndamukurikira iyo telefone. Nawe Nawe ndayicyura. Umunsi ndarya akaboga. Ntari. None ninjiraga rwose uramba ngahe? Dore ndagushira inoti ya 2. Cabiri umbe 2. Mana we. Ikibazo rwose. Ubundi ibintu bihagwe. Uramenyere kubaremera si. Nange imibare z'ibihago sinzikunda. Namenyaga umunsi w'umugisha. Batwara ibyago. Kuko nizaryimana. Reba, reba, Ukuntu niriwe ndavunika siwe ndi gutwara abagenzi sha. Nyine wowe ukabura. Iyo menya ha. Shiraho shiraho. Iyo ubwo guhera mu gitondo 100, 100,000 ndema nabicuye. Ni icabiri. 2 kuri 2. Singa ibisi ni inoti ya 2. Ni nzima ndaga. Ntiwongere kungira inama. Umukino wagukurikiranye byose. Nawe wivunika. Ntabyo gusubira. Wivunika. Ushaka kubisobanura mu cyongereza. Angaho uhombe. Angaho ujye. Angaho uhombe. Ngaho ukanyereke. Bijyane. Ngaho gahitamo rwose. Ndewe. Oya buretse tekerezaho neza. Aha ndago njya ndekera. Ari kureba se. Nafasha. Subira. Saka naka kave kana. Siko njya inaka. Zana turebe. Zana. Fata. Zana nyine zana. Buretse turashika. Buretse singi buretse turebe. Ewe. Wahombye umwanya wawe. Ariko Ariko nakubwiye ku myambi 3 urabuhiye. Singize se. Wahiye. Kina njye ni kinini. Wahiye. Kujya kunjya rimwe si. Iki si ibintu Kunjya rimwe. Umuntu uvuga ngo iki? None se sisako zakuhisemo se. Kibiki. Ye ncangira. Yenda wana. Oya. Yenda yo kugira ukire. Ntucike Uracyarimo intege. neza se. Njye ndimo neza. Ncangira. Ntucike intege. Kuva se Perezida munyonzi. zanyu sigana 1000 cyawe. Ndagusanda utagira Ibibazo byanyu mubireke. Ibibazo byanyu mubireke. Rato Nandi mafaranga ufite se nikindire niba nayo ndufite. Uvuze kuri Ntabwo. telefone yawe ukagira. Bo sasa uretse mbere yuko nyina Igama nebe washire igama wana. nta mafaranga ugifite. Igama. Kambe ndikinira. Ariko uretse mbere yuko dukina. Hari akaboro nshaka kunjyamira. Sha wabu wambigamira. Ndetse mwanzemo akazi. Igama uri kugigiriza abantu Akaboro ngo bari gashize kuza hera. gatuma bagira. Igama. Bande. Ufite yo gusheta se. Bigenda siko ndabyo. Ikibazo kigenda by'ibi. Umva se. Kibiremo. Munyonzi. Ndasheta ishashi. Munyonzi wa musenzi. Gukubita gisenzi ushashe undi kigona njyaga amashashi. Ino essence. Twumva. Ijyanira Olivier hariya ku kibuga. Olivier sindamuzi. Mani nawe za mujene w'inzobe. Bo abandi wigisha dukomeza moto. dukina nibe. Wigisha moto. Njye nashyiraho telefone. Eh urashiraho Iyi telefone phone. ndatanga icyuye. Oya ntari bini Eh, bara wigisha amahirwe moto. ntari. Ino essence ugenda uyimujyanira. Eh. Nurangiza. Yego. Uramba ngahe? Sheta turi kwihuta. Sinarenza sengi sasa ni hano inyuma. Aya singize zi. Singisa. Nawe karemeye mwana. Nawe Turi karemeye. kwihuta kabisa. Eh bo. Sengi se. Wozana nyine. Sengi se ndakubwira. Ibintu ni bibi. Ndakugarurira ngarutse. Amafaranga. Eh, nta kibazo. Ndakugarurira ngarutse. Ariko buretse. Hariya n'amasegonda. None si we umva boss. Ugiye kwizera umuntu umuhereza ajyane n'iga uramuzi se? Rose none mugwaga ndabyikoreye ku mitwe narabuze icyo kwikorera imizigo. Nasiga igare, nasiga igare ubone uramwizera. Jendo ndingamiye. Jendo ndingamiye. Ariko uramwizera. Umuhaye 2, umuhe n'inuza na lisansi ayijyane. Na lisansi. Hariya ni kure, nanyaruke n'amaguru. Muri rya garaje rya mbere aho bigishaga moto. Hamwe n'ikibuga gutya. Hano hafi. Basanga. Twagiye dukine. Twikinira. Urasanga tunari gukina no gare. Twagiye. Umva ndagiye kujya mu ngengo. Kiratinda kiragenda kirarejo. Kugurira n'akandi kantu. Ajye ibi bitakubera icatanu. Uzukina. Eh. Bo, changire changire. Wihute udatinda. Aho si ndaje. Urasheta. Changire uramu. Changire. Kiragenda rero igare bino byo turakiza turubaka ngo igare we kubwiye ngo uziga agira igare. Nakubwiye ngo hano ibintu sha. Kiriya cyarahopaye. Cyarahopaye aho kiriya gicucu inangibitse mu mutwe urakacyanesheje. Nabonye bafitanye ibibazo. Ko nta bintu byo kugira ubibamo, reka tunyaruke kitari cyane. Nzagura inzu nyikuye mu bumana. Ubu koko umuhungu arambwiye ngo yanarezage kugarashe byo bakoze ngo ni mu muganda. Ubu koko umuganda gwatangiye, nta muntu urimo ugaraje amafaranga ntangamusubiza, ndanamuzi abantu bahemukiraga. Abahungu banyuze we nuza we ye bahungu sawa sawa riveriri yarengeraye yoba rigiye. Mana yanjye, uzi siliveri iraha ubu baba bagiye he? Inka mana we ye mwana barubonye. Mana yanjye, ese iryo bwenda nyera uku rwaracitse ndo ryaba ririmo. Mana we, gare ryo muri kopera ndigurishije bibi ire sahati aje ndayigurisha uwe. Mana yanjye, ni ji mana we, gare rya kopera ndiguranye sipati.